Gaciro sowe. Okay, reka nkomeze rero, reka nkomeze. Fisi ari hera Fisi, Ukomeze iki? Kino urashaka gukomeza iki? Nkubaye. Nyamara urashaka ka munani. Wowe uragira ngo Bishaka bigende. Kubabaza ayisitire mbona mwambaye zidasanzwe, sinzi ukuntu bimeze, byagenze bite? Isitire mwayongoje gute, byagenze bite? None se niba, reka nkubaze ikibazo, kuba twambaye gutya bitwaye nde? Ninde ufite ikibazo? Ninde ufite ikibazo? Ahubwo uzi ikibazo uyu mukobwa yafite? Bino byanwa batajya bashyira muri salo. N'ubundi rata zana. Wabikura nibwo wenda wamenya ubwenge. Rata ngufashe. Wabikura nibwo wamenya ubwenge. Nizere ko umeze neza, udukurikirana umunsi ku munsi, wakoze subscribe, ndagushimira cyane. Nawe utarayikora, uyu niyo mwanya kugira ngo uyikore, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye bucece mu gace. Umwami w'ibyahishuwe, mibigi mibigi, jabwe njabwe, niko mbasuhuza abantu muba muri mu bice bigiye bikurikiranye mwumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Ni kirose nk'uko bisanzwe, ni ya mihanda cyangwa ya makuru ngenda mbashakira aba agiye atandukanye hirya no hino. Uyu munsi rero shogiye kubakubita nanone, nasubiye Nyabugogo. Navuze nti rero ukuntu ibintu bimeze, namenye noneho Sadunda, Manzi Sadunda ndetse na Fisi Nyamunini ahantu bari. Ndavuga nti reka mbagogere nanone, nongeye mbago gitumo, mbasanga ahantu bari, njye kwirebera ukuntu ibintu bimeze. Noneho ngo nawe, ngo Fisi nawe ngo yambaye imyambaro idasanzwe. Ndavuga nti reka mbakurikirane ndebe ukuntu bimeze, nanjye mbago gitumo. Mbwira cameraman wanjye nugenda nanjye kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza. Nkubwira nti G1 ni ikinyobwa cyiza cyane kigufasha kumera neza mu mubiri, ukinywa ibintu bikabasha kugenda neza cyane. Turaza kubaha aderesi y'aho muzajya mugisanga kugira ngo mujye mukirangura cyangwa mugicuruze, abantu kibagereho neza mu bice biba bigiye bitandukanye. Ni Nyabugogo twibereye n'ubundi, ntawe yancika intege, murabizi, ni ya mihanda yanjye bagenda gira guta ibintu biba bigize. Ndabagogereye ukuntu ahantu bari aho ariho hose nkuko mubikurira. Namenye ahantu bari, ndavuga ati reka mbagweho gitumu, nanjye muranzi, nanjye nkina kandi sinyengira gute. Ibintu byose biba ndi kubikurikirana fresh, nkuko biba bisanzwe ari bucece mu gace, bucece mu gace nkuko bisanzwe muranzi, ni Kiroso. Sadunda rero na Fisi nkaba ngiye kubaga gitumu. Umva, mumbabarire uyu munsi mugenere nanjye kugira ngo mbereke ukuntu biba bimeze. Mujya muvuga ngo Kiroso, ngo ibiki n'ibiki, ngo abantu gitumu. Ngiye nk'abantu gitumu ukuntu biba bimeze cyangwa abo ari bo bose, ntawe yancika intege. Kandi ndaje mbereke ahantu bari, ndaguma hano paka mbereke ahantu bari, ubundi mwirebere ukuntu bimeze. Bafite imyambaro idasanzwe. Hari umuntu wampaye agafoto kuri WhatsApp, hari umuntu wampaye agafoto kuri WhatsApp, arambwira ati murebe ukuntu bambaye. Dore Sadunda, cameraman, yambaye nka se, turabonanye, ndabaheka muki Sadu. Waduteze ahantu hose twari turi, Kiro, watugenzeho ahantu hose Nta twari mashusho turi. nafashe. Ako ngereka mbabwize ukuri, Kiro, ubu dushaka hiki? Ubu dushaka hiki? Kiro, Fisi, Kiro. yambaye nka Kiro, Sadu. ubu dushaka Ase Kiro, ubu hiki? dushaka wiki. Kiro, njyewe ubu nshaka hiki? Kiro, ubu nshaka hiki? Ubu nshaka hiki? Mwana mutamana muri etage. Buretse umuntu Buretse yagutse hariya hasi. Munyishe byabamarira iki? Munyishe Ubu dushaka byabamarira wiki. iki? Ese muvuye fi? Yampaye. Ngabo baraberewe. Sha, sinzi kuririmba. Umva, cameraman, muze tugende. Muze muze. Ndabaheka mu kimwe akabyaragwe. Nibarebe ndabakurikira. Mwana ntimucike, munkurikire. Ntimugire ubwoba kandi ntimucike intege. Mwana nka data. Fi! Fisi we! Turakwiyamye, turakwiyamye. Iyi ntuze y'isitire bayita gutya. Babarira njyewe. Kiroso, Kiroso. Babarira umva inyuma. Twaremeza, turakwiyamye. Wagira aho tukabakiriya. Kiroso, turakwiyamye. Nihannye. Ese njye gutwaye. Turakwiyamye, Kiroso. Ahantu hose wahereye ingendaho utugendaho. Hano hantu. Turadushaka ikibazo. Hano hantu urahamamaza kuko uza kuba cyane. Birakureba. Bashaka ikibazo. Rwana mwana. Uretse. Uragira ngo byose Ibintu ntabwo na. Umva se. Wamenetse njyewe. Ngaho mugende. Mugende. Nako ndabakurikira. Mugende. Cameraman, ntucike intege, tugende. Mugende nawe nanjye nka data. Muze. Ndabashaka iki se? Cameraman, ngwino ngwino. Nibarwe. Fisi. Kawaganisha abakiriya. Ako se uradushaka wiki. Ese mwagize tumwatugira. Abapape bari. Cameraman. Abashyitsi baje. Yabaye gatatu. Ibintu byakomeye, hari umunyarugenge. Yabaye. Kiroso, Fi. turakwiyamye. Sadunda. Isi we. Bite shafisi we. Nka data ibi ni ibiki none umva ko nafashe. None. Tugende. Nka data. Tuve inyuma. Dore n'abasoko bumi. Bumi bose batumire. Uragira ngo bigende bite? Ese mani muvuye. Uragira ngo bigende bite? Abo nako muve mu bushitani we nakugira ngo ngere uduteze abantu koko. None ngo aranye abagore bakubita. Wageze. Bubas. Kiroso turakwiyemye. Asa yampaye nka data. Sadu Fisi afite amahane reka twiganirire. Ngeze turaganira. Ko ndi bukwandagaze. Mbo abantu badukurikiye cameraman ari he? Nge ndi bukwandagaze. Cameraman nawe menya yantengushye yakiye. Aje nakatuye biciro. None uragira ngo udukame. Oya turimo turiganirira. Kiroso. Kiroso ye bamureke. Fi. Sorry izina nyose. Sadu kwasize umukiriya wawe. Kwasize umukiriya wawe Sadu. Barimo barakora ku mabuno. Ikintu mushaka. Urashaka iki? Ko turi kuganira ngiye muvuge. Mbese muvuye Fi. Aho tuvuye ntago wakureba. Aho tuvuye harakureba. Ase Fi. Cyangwa mvuye kugira ibyo mukurikirana. Ibyacu ni ibyacu. Birakureba iki? Mbese iyi style bayita iki? Iyi style bayita nyine style. Bayita style? Style nyine. Nka data. Ese bari guteta Sadu. Papa bimeze bite man? Ni neza bro ariko waretse n'iteretera sheri wanyu. Veho. Yahaye data yafushye. Ndagukunde. I love you so much. Sheri hi. Hi Sheri. Ndayemera shushu be. Ubwerekeza. Nakurongora nabisha. Sigama kajagari. None bakabyara bwe. Ubakora baje muri. Wafizoki. Wafizoki. Yabaye. Yo, bafatanye mu uyu nguyu. None bakabyara bwe. Sadu, icyo ni ikibazo. Wawe twiyunga. Asari ikibazo man. Urashaka kutwiyungaho. Urashaka kutwiyungaho. Ese kukubiyungaho ari ikibazo. Nibyo ushaka kutwiyungaho. Nka data. Asa murashaka iki? None ntago ncika intege. Mpaye. Umva nawe ncika intege nta handi. Cameraman fate bifate nawe turi bucika intege. Ko menye nakoze ntibashaka bankubita intege. Urashaka kutwiyungaho. Twambuka umuhanda byaje. Ujya muri mo byose. Ese ubundi urashaka Asa Fi nkuburampora iki? Asa Fi. Fi njya. Kiro. Fi ntabwo turi muri feruje Nyabugogo. Umva Fi. Ngo turi muri feruje Nyabugogo ni akazi Sadu. Sadu wabwiye Fi akande. Kwiki? Dore umuhanda bafunze bafite ugomba. Bafunze. Ubona ko bafunze. Kiro niba uzi ubwenge. Watuvuye inyuma. Sha umva se. Fotorana na she. Umva se. Oya, fotorana na she. Ayibaza ibintu byose wari umenye. Ayibaza ibintu ntabwo bararekura umva mure nka data twavuga. Karabaye. Kamera uri he? Sadu ubonye umushe. Aryama cyangwa turataha ariko oya gwamukiga. Ase nkaho ubundi urashaka Cyangwa igitubu urebe ibyo ari byo. Oya tugiye hehe? Tugiye hehe? Uravuze ko tugiye hehe? Birakureba. Iriya mvugo turamaze ikiyoka ry'akabereye. Twambaye byose twambaye byose. Iyo sinayikubwira aho kuyigira nawe uri kubona ko ari ikara ngo ugende. Abasitari bane Nakubwiye ngo uri umunyarwanda, iki gihugu cyacu ufite uburenganzira bwo kubyuka ukambara ibyo wumva bijyanye n'uko ushaka kandi niba ari ibyo ushaka, niba uvuga ngo iyo ndashaka kwambara iki, ushaka wambara icyo uburenganzira. Usibye inda yanjye kureba, hari amabere kureba kandi amabere yanjye nayo abagabo, impamvu nambaye isuku kubera ko mfite amabere. Ni uburenganzira bwawe kuyambara. Ndavuga nti amabere kugira ngo niba nambaye umupira usanzwe hanyuma kwambara Uri ingofero y'umutuku mbwira ve. Gakinga kacana. Muri navuze ati Sadunda ko tumuze nk'umuntu bazi ko ari umutinganye nubwo atabigaragaza. Gakinga kacino kanyoko. Asoza ikiganiro. Mureke babwire rero nka data twagiye. Bari umugore wawe neza Fisi. Wijya mu muhanda two gufunga umuhanda, jya ku ruhande Fisi. Fisi jya ku ruhande two gufunga umuhanda tuye tuganira. Cyane nzaryimana. Marangi. Rero aho yangiye guteza ambutiyaje muri Nyabugogo ngiye gusoza ikiganiro. Ngiye gusoza ikiganiro. Singiye gusa. Kameramani. Mukaduhungira. Reka mbese nsoje ikiganiro mbe gisoje aha ngaha kugira ngo nteze ambutiyaje mu muhanda. Ibindi ndakomeza mbakurikirane ndebe ahantu bagiye, nimbona ahantu hadateje ambutiyaje ndaza kubikurikirana fresh mbibagezeho.